katwongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubageza n'andi makuru atandukanye bari kugenda cyucikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video kandi kuri butitukuru kore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe n'ubutekamutwe budasanzwe akaba ari ubutekamutwe bwakorewe umugore wo mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi akaba ari ubutekamutwe yakorewe n'umugabo wamwizezaga ubufasha budasanzwe ibi rero bikaba bibaye mu gihe uyu mugore umugabo we yarafunze akaba ari byo tujye kugarukaho mu buryo burambuye tubabwira uko bizagenze ndetse n'uburyo uyu mugore yakorewemo ubutekamutwe ndetse n'ibyakurikiyeho nyuma yuko uyu mugore yavumbuye ibyo uyu mugabo amukoreye ko ari ubutekamutwe ngusabe ubane natwe kandi niba ari ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video kandi kuri butitukuru kore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru tugenda tubagezeho nkwibutse ko tubagezeho amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tukabagezeho n'andi makuru atandukanye aba ari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye n'umugabo wo mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi akaba akurikiranweho gutekera umutwe umugore ufite umugabo ufunze akamwaka ibihumbi 100 amwizeza kuzamufunguriza umugabo ngo kuko aziranye n'abapolisi uyu mugabo rero witwa havuga Imana Narcisse yafatiwe mu mudugudu wa Kabeza akagari ka Gihundwe mu murenge wa Kamembe kuri uyu wa mbere ku itariki ya 2022 akaba ari umugabo wafatiwe mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda umuvugizi wa polisi mu ntara y'uburengerazuba SP Bonaventure Twizere Karekezi yavuze ko havuga Imana yafashwe biturutse ku kirego cyatanzwe na nyiransaba Imana uyu akaba ari we mutamu wakorewe ubutekamutwe n'uyu mugabo yavuze ko uyu mugabo nyiransaba Imana amaze yavuze ko umugabo wa nyiransaba Imana amaze iminsi afunzwe kubera icyaha cy'ubujura bwa telefoni ari nabyo byatumye kuwa gatanu w'icyumweru gishize havuga Imana yegera nyiransaba Imana amubwira ko aziranye n'umuyobozi wa polisi ushobora kumufunguriza umugabo we aramutse amuhaye amafaranga ibihumbi 100 SP Bonaventure Twizeye Karekezi akaba yagize ati ku ikubitura yahise amuha amafaranga ibihumbi 70 kuri telefoni ayandi 30 ayamuha umuntu ati mu minsi yakurikiyeho uyu mugore ntiyongeye kumuca iryera yaramuhamagaraga kuri telefone havuga Imana ngo agira ngo amubaze aho bigeze akanga kwitaba niho yigira inama yo guhamagara polisi ayibwira ko yatekewe umutwe n'uyu mugabo akaba rero aroko nguko ibingibi byagenze polisi kabisa ikaba yayisishishikariza ikaba yarayisitangira gushakisha uyu mugabo havuga Imana aza gufatirwa mu murenge wa Kame mbe ho mu karere ka Rusizi ariko amafaranga yari yahawe n'uyu mudamu yose akaba yari yamaze kuyarya nta natanu asigaranye SP Karekezi akaba yihanangirije abantu bose bashaka kurya utw'abandi ku ngufu kubireka kuko ari amayeri yamaze kumenyekana ko iyo hari umuntu bikoze birangira afashwe kandi bakamufunga igihe kirekire bitewe n'icyaha yaba aba yakoze ubutekamutwe uyu muvugizi wa polisi mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda akaba yasabye abantu bose bakeneye serivisi haba kuri polisi cyangwa n'izindi nzego kujya begera ubuyobozi bakabafasha bakirinda abantu babeshya ko bazabagererayo bagamije kubarya utwabo uyu wafashwe akaba yashyikirijwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Rusizi kuri sitasiyo ya Kamembe ngo akurikiranwe n'amategeko kuri ibi byaha by'ubutekamutwe akurikiranweho ni mu gihe bamwe mu bantu bose bakomeje kugenda bagaragaza cyangwa se bavuga ibitekerezo byabo kuri iyi nkuru bakagenda bagaruka ko kuba uyu mugabo ibyo yakoze agomba kuzabihanirwa n'amategeko ndetse akaba yanagezwe imbere y'ubutabera kugira ngo ibi byaha yakorewe uyu mugore abashe kubikurikiranwaho dore ko ari n'ibintu biteganywa n'amategeko ko ari icyaha nk'uko rero bigaragara mu gitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo y'ijana 170
kane mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi wihesha umutungo w'undi cyangwa se igice cyawo mu buryo ubwari bwo bwose bw'uburiganya yiyitirira izina ritari iryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha cyangwa kizeze ikiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha yagihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itatu nihazabe amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni eshatu ariko atarenze miliyoni eshanu z'amafaranga y'u Rwanda akaba ari cyo gihano gihabwa umuntu wakoze ubutekamutwe ani mugiye rero nyuma yuko iyi nkuru isohotse abantu batandukanye bagiye bagira icyo bayivugaho ndetse bagenda bagaragaza n'amarangamutima yabo nyuma y'ibyabereye mu karere ka Rusizi mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda aho uyu mugabo yakoreye ubutekamutwe umudamu amwizeza ko azamufasha dosiye y'umugabo ikabasha koroha ni mugiye witwategeka Imana Eric yagize ati nibyo ko kubuteka abatekamutwe basigaye bariyongereye abantu nitube maso ndetse ntitugire n'umuntu izera by'umwihariko umuntu kubwira ko azagufasha koroshya dosiye akenshi abashaka kukuryo twawe abaturage tube maso kuko abatekamutwe babaye benshi uyu wakoze ibingibi nafatwa zahanwe bikomeye kuko ibi no kwangiza ndetse ni ubusambo azabikurikiranweho n'amategeko ku buryo bukomeye ni mu gihe witwa Vumilia Kevin yagize ati rwose ibingibi uyu mugabo yakoze nibimuhama azaharinwe n'amategeko bikomeye kubona uri mu bibazo by'uko uwa wafunze ukabona umuntu za kugutekeraho umutwe abaguhemukiye cyane rwose wanasara niyo mpamvu uyu mugabo agomba kuzanwa cyane bikomeye n'umugome ndetse ni n'umujura akaba ari bimwe mu byatangajwe dukomeje kugenda tunyuza amaso mu bitekerezo byagiye bitangwa kuri iyi nkuru hari uwitwa Arias niyo mugabo yagize ati ni ibintu bigomba gucika rwose ubutekamutwe nk'ubu ngubu bugomba guhashywa kuko ni ibintu byangiza iterambere ry'abaturage uyu mudamu uriya mugabo yaramuhemukiye kubona umugabo wafunze yarangiza akamurya amafaranga ye ni ibintu bibabaje cyane uyu mugabo wakoze ibingibi azabiryozwe ndetse azahabwe n'igihano gikomeye akaba rero ari bimwe mu bitekerezo bikomeje gutangwa kuri iyi nkuru y'uyu mudamu mu karere ka Rusizi mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda watekewe umutwe ubwo umugabo we yarafunzwe akaribwa amafaranga agera ku 100,000 yizezwa ko umugabo we azafungurwa ariko kugeza ubu ngubu uyu wakoze ubutekamutwe akaba yamaze gutabwa muri yombi ngayo nguko aya ni amakuru abari kuvugwa mu Rwanda nkwibutse ko tubagezaho amakuru abari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose twabagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda acicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti kura ukore subscribe maze uyungire mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana vane na